Bamwe mu babyeyi bo mu kagari ka Gakoro mu murenge wa Musanze bari bafite abana bagaragaraho igwingira n'imirire mibi, bashima uburyo leta yabafashije kubitaho abana bagakira, ariko bagaruka no ku myumvire y'ababyeyi. Ababyeyi benshi barera abuzukuru kubera ko ababyeyi abakobwa babo bababyara bakarambika aho bigira muri shuguri, ubwo umwana agahera ku akivuka asigarana na nyirakuru, nyina ntamwitaho, nta gituza cy'umubyeyi abona. Nuko njya kwa muganga, baja bampa amata, bakampa na biswi. Umwana rero yarageze ku biro 3, kugira ngo ngire icyo muha kwabaga kwasamura umunwa. Yari afite umwaka n'amezi 4. Najyaga ndasamura umunwa, nabona hagiye nk'ibiyiko 2 nkarekeraho. Nuko mwitaho mara umwaka wose nta kintu nkora. Umugabo yarantegetse kwita ku uwo mwana kugeza agaruye ubuzima. Igihe rero yari amaze kugera ku biro 9 niho bansezereye. Umwana yarakuze ageze ku rwego rushimishije. Ni muri urwo rwego muri Musanze hakomeje ubukangurambaga buhuriweho n'inzego za leta n'iz'abikorera mu kurandura igwingira n'imirire mibi mu bana. Habiyambere Jean ni umuyobozi w'abikorera mu karere ka Musanze, avuga ko biteze umusaruro. Ababyeyi bahabwaga intungamubiri z'abana bakazikoresha nabi nangwa se bakazigurisha. Hafatwa umwanzuro w'uko tugomba gukora parrainage, nangwa se gushaka umubyeyi wo muri batisimu akagenda agahagarara ku mwana igihe haje ibyo kurya. Twebwe nk'abikorera twashatse ibyo kurya byo kumutunga, bakabikoresha nk'uko bigomba kuba, bikarangira tugakurikirana kuba umubyeyi abibonye nuko abihaye ko umwana abiriye koko. Umuyobozi mukuru wa NCDA Ingabire Assumpta yasabye ababyeyi kwita ku bana babo, babaha indyo yuzuye, kubapimisha kenshi bareba imikurire yabo mu rwego rwo kubarinda igwingira. Cyane cyane uruhare runini ruri mu babyeyi, hanyuma natwe nka leta tukaza tubunganira. Hari ibyo dukora nka leta, hari ariko no gukomeza kumenyekanisha izi nyigisho, kuko iki kibazo kiri muri Musanze kiri no mu tundi turere. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwagaragaje ko ubu gafite abana barenga 300 bari mu igwingira n'imirire mibi. Manizabayo Jeannette mu karere ka Musanze.